Uzi ko ufite cya petit frère cy'ikinebwe, man? Reba nk'ubu kiba kiryamye, ubu se ni Gusa uragira ngo ubundi abyuka akora iki, ko n'ubundi ko n'akazi kariho? Wabyuka ukabura icyo ukora, yabyuka akanakora n'amasuku, man. Ndabona n'undi adasa nabi cyane. Wajya ureka ibyo, wowe ko ushukwa na mushiki wawe uba wahakoze. Sha, nta rugo rubura ikigoryi. Ubu ngubu kirahennye, cyagamirije, ubu kiraryamye. Nyoko ntagaseke, mama. Ngo man, ngo nyoko, ibyo bintu ntabwo ari byiza, bro. Grand frère, ndakwiyamye, ndakwiyamye, uri kumva? N'ikindi gihe wa mukaritasi urazinduka undi umvuga n'ingegera. Ese ubundi iki cyo kuki cyazindukiye hano? Urabona tuzindukira iwanyu, urabona tuzindukira iwanyu ra, ubu kari kaje kukuvumba. Uraho nawe wasinzira kumvuga amagambo ngo ndaryamye, ngo naryamiriye. Uragira mbyuke nkora iki? Uragira mbyuke nkora iki? Ugakora inzoka ko. Grand frère, attention, njyewe umbabarire, ayo magambo uzinduka njyewe uvuga mu n'aka kagoryi, wagiye uguma iwanyu ugahambirwa. Mwavuze amagambo, muramvuze, muvuze mushiki w'uryamira. Nta kandi kazi mwebwe mufite no kuzinduka mu iyo muraryama mukaruhuka, iyo muraryama mukaruhuka hasi, ubundi muraruhuka muba mwakoze iki? Si ukuzindukira kuri bye. None avuga ngo ugende nzinduke nkora amasuku, ugahambirwa. Grand frère, ndakwiyamye, n'undi munsi, attention, kandi uri kunyumva? Ariko nkawe urazinduka udutaha ingonera mu biki? Shut up, you put a he nkawe uravuga ibiki? Mwihorere, burya kuba mukuru nicyo bivuze. Wowe mwihorere, ntabwo terana amagambo n'abana. Iki ni cya petit frère, man. Mwaramutse. Ah, salamu. Salama. Ariko man, siko wakererewe, man. Man, nari naryamiriye, ariko reka, man, reka nshiremo, man. Faster, faster. Reka nambare tugende noneho. Yes. Ah, reka nzi ubundi duhite tunagenda. Yes, faster. Tegereza Faster, gatoya, man. Naribi. Barema ngo ndebera ngo izi nizo shuti ze, ubu bagiye kuzerera. Gusa iyi ni inshuti aha, mama, inshuti. Ayo ni amagambo yanyu. Ah, twigendere, mwana. Twigendere. Mwe mwamaye inzira nkitambukira. Ah, salama mushiki wa. Fresh. Meze ute se? Ah, ni sawa mwana, ariko hano ntabwo bari banyishyura, ariko akandi kajobu bandangiye ngiye kureba. Man, njye sinjya mva ku bintu. Uzanabaze. Njye ntabwo nshobora kuva ku bintu. Dore uyu mushuti wanjye nawe yakoragamo hamwe inyuma, niba rero urimo urahibuka. Niba baranze kuyaduha, njye ngiye kubarega. Wenda we nuko ugiye kureba akandi kazi, ariko njye ngiye kubarega. Naribi muhungu.